Please listen. Thank you. LSC oye! Tugere gutya turere turi kumwe LSC oye! Nitwa Dukunde Jacques Mihigo, ndi umukozi wa LSS kandi mbyumvamo cyane, ndanabikunda cyane. Namwe murabikunda? LSS oye! Ntabwo ndi buvuge byinshi kubera ko manager wanjye araza kugira ibyo avuga. Oye! Rero ntuye Louisville, ndi umugabo, ndubatse. Mfite umugore umwe n'abana babiri. Ninjiye muri RSS bitizewe. Ntabwo nari mbyizeye ngewe. Kubera hari business yize kuza, abantu benshi barayizi, iradusikaminga. Nta muntu yabera sikaminze ngo agere gutya turebe ko ari kurira. Abantu benshi yarabasikaminze. Ninjiye muri RSS mu kwezi kwa 11 tariki 27. Ninjira kuri level ya kabiri, yita ngo ni A1. Ninjijwemo na manager wanjye Clarisse. Njyamo ndi kuvuga ngo reka mpfe kugaragaza amahirwe. Mu by'ukuri hari ikintu nshaka kubwira abantu. Hari kuntu Imana ijya guha amahirwe ukayiyima. Nari nenda kuzapfira muri company. LSS oye! Ndagira ngo tumvikane, tubivuganeho neza. Aya ni amahirwe ya kabiri Imana yampaye. Aya mbere ni ukumpagurutsa hirya nashatse kuvuga. Aya kabiri nayo kumpa amafaranga byanyabyo. Ninkubwira bino bintu ubyumve kandi nunataho ubisubiremo abandi bantu. Byanyabyo nimpura na François nzamushimira, nzamuhinka. Kubera yuko ngiye kuzacikira umugongo muri company, nterura tu. Ariko kugeza amagingo aya ninjiye tariki 27 z'ukwezi kwa 11, ngira ngo nimubara muraza gusanga na amezi 4 n'iminsi. Kugeza amagingo aya nagiyemo mpera ku mugore wanjye nawe mushyiramo. Ngewe kwa gatanu mba mfite amafaranga ari hejuru y'1300 kwa gatanu. Kugeza mu magingo aya ngaya ndi manager nemere nimugoroba uyu munsi niho na promotinzwe mpita njya mu mwanya wa manager wanjye. Nemerewe kwinjira kuri level y'amafaranga 330 ya buri munsi. So rero ndagira mbabwira ijambo, umuntu uzakubwira ngo ni scam uzamwirukane kuko azabashaka kukubwira ngo ongera usubire yo waruri. Iyi RSS nayizeye nayihaye icyizere kiri hejuru y'100% kuko manager wanjye yo wampamagaye twarajyanye aranyumvisha arankomveka ndagenda njyamo. Ejo bundi twagiye ntagire zo gutaha atarebye imodoka afite. Imodoka yahembwe na RSS iri hano hanze 0 mile. So ntabwo rero nge wambwira ngo RSS ngo ni scam ngo mbikwemerere, ahubwo abantu ba Ohio muri abanyamahirwe. Kandi nshimire cyane Kevin, yarakoze cyane, yarakoze. Buriya reka nkubwire, habe no muri company ntago baguhemba amafaranga extra utakoze overtime. Ufite gukora ukitabira inama, kumva ibyo manager akubwira, icyo udasobanukiwe ukaduhamagara dutandukanye tukagufasha. RSS oye! Nagira ngo mbabwire kino kintu kandi kibe cyanyacyo. Tureke cyane ngende bwihereho. Imyumvire yanjye numvaga nabi. Wambwiraga ngo right nkajya left. Nakubwira ngo wambwira ngo kora gutya akakora ibyanjye. Tukuvuga ngo kugeza amagingo aya ngiye ntago nkubeshye. Sinzi ko nzasubira muri company vuba niba binabaho. Bishoboka. Oya. Rero
ndashimira cyane cyane Kevin wafashe uyu mwanya agatekereza akavuga ngo reka nkoreshe iyi event ngari gutya, kandi nkubwire ngo uyu munsi niwe ejo ni wowe. Ntabwo ari kera uyu nguyu mu minsi imbere baramubona mu modoka nshyashya yanditseho RSS, ndanamuhanuriye buriya. Urumva uko niko kuri, kandi ngiye kubuza mureke mbabwire dusobanuke. Inshuti zanjye muzarebe cyane, akenshi aba bantu uraza gusemura cyangwa isimbuke cyo ntabwo kimutumye gisemure. Aba bantu tudasa niyo duhure muri company aba ari supervisor wawe, ntabwo rero uzigira ubona muri kuri line imwe. Rero bundi baba hehe ntawamenya, wasanga ba muri RSS nkuru babahembwe amafaranga kuturusha barabigize. Dusobanuke, ugende nugera mu rugo namuze umubwire ngo welcome to RSS, ngwino dukora amafaranga, muze dukorera amafaranga. Uko nukuri kugeza amagingo yanjye ntabwo icyo nkora no gufasha timu yanjye, kuyifasha gusa utasobanukiwe. Aritse uriya n'umuntu wanjye, ni n'umukozi mwiza cyane, kandi mu mungu bitera amashyi ukuri kw'Imana. Uyu mama ngo ahaguruke gatoya gusa mumurebe, ahaguruke. Ashobora kuba atamaze ukwezi muri RSS, ubu ngubu ni captain. Birashoboka cyane. Haba ninjoro yarampamagara akambwira ngo wamfasha gushyiramo umuntu, nge nkunda umuntu ukora, kuko ngewe manager wanjye uyu nguyu byageze nka numva ngenda murambiwe telefone ye bari kora, ariko naje gusanga yarangiriye neza. Rero byanyabyo turishimye cyane, kandi nishimiye ngiye kuba ngeze aha ngaha muri Ohio, ariko ntagurukije buriya Karese ni umunyacyubahiro hejuru, ariko arambabarira mbereka abantu banjye mbabwire n'impamvu bahagurukije. Ngiyewe nababwiye ngo ndi manager kuri level ya 3, nayigezeho nimugoroba tuvugana. So ariko bifashijwemo na Karese wanjye, buriya nkunda kumwita Karese wanjye, ni umuntu njyambwira turafatanya cyane. Niyo mbabaye arambwira ati umuhungu wanjye komera, ndaje nkwereke ngo tubigenza. Rero byanyabyo araza kwakira umuyobozi mushyashya hari hakurya bicaranye, ariko aranyemerera nakira mu L1 wanjye, reka Kabarati mbere abagabo ni manager nawe uriya wanyinjiriyeho ninjije. Uriya ni manager wanjye, niwe wanyinjije. Yes. Undi mu mama asohotse hanze ni Alphonsine, nguriya nawe nahaguruke, nawe ni captain ubu ngubu, nawe ntabwo aramaramo igihe kirekire. Sinareka guhagurutsa n'ubundi Alice, nawe n'uwanjye, kandi nawe ni captain. Murabona ndi umunyamugisha. Aba bantu bose bari inyuma yanjye, abandi ntago baje. Hanyuma rero ntago undi nawe nura mukobwa arabura umuntu umwe niyegere hejuru gatoya gato cyane, arabura umuntu umwe ngo abe promoter nawe. Urumva barakoze cyane, kandi baranshyigikiye kugira ngo mbundi we n'aba bantu n'abandi batari hano. Rero ni uzakubwira ngo RSS ni umuscam, ntuzigire wemera. So ndashimye cyane Kevin, ubahwe ni ukuri kw'Imana pe, waritanze. Ndabizi bino bintu ni umurimo udasanzwe. Nawe igihe nikigera uzabona ko ushobora no kureba umuntu ntumumenye bitewe n'ukuntu waba wirukanka cyane gutegura ibi bikorwa biragoye cyane. Rero ndishimye kuba ngeze aha ngaha muri Ohio Dayton. Murakoze, ibindi manager araza kubisobanura. Murakoze. I'm going to summarize a little bit what he was talking about. His name is Mihigo. He's a RSS manager on level 3. He was saying that he didn't trust the RSS when he joined, and he joined November 27 last year. And he was saying that how God gave us opportunity
but sometimes we don't see it. And he was called this second chance. He said his first chance was how God bring him in USA from Africa maybe. And then he's saying RSS is the second chance God give to him. Also, he said as soon as he started RSSC, he invited his wife. Also, he was saying that he's getting paid 1,300 every week. Also, he was saying that he's a manager now, and now he's qualified to put down $10,000, which is $330 every day. And then he was saying that he give RSSC 100% his whole life. Also, he say nobody can tell him that RSSC is a scam, because he can show you how much he's making, and he knows where he's coming from and where he is right now. Also, he's taking manager Kevin to organize this event. He was saying that it's amazing and how it is so hard and difficult to have this thing like this. Also, he was saying that if you see Kevin, he's busy and sometimes she cannot recognize who is here because it takes a lot of effort to organize something like this. And also he was reminding managers that they need to help their team. Managers, it's our responsibility to keep building our team. You don't have to sit down because you have 5 people. You have to help them too to achieve the goal, to achieve the goal where you are, so they can be there too. Also, he was thanking Alice. He said she's a captain now, and she's been in the LSSC less than a month. Let's everybody clap to Alice. She did an amazing job. Yeah, also he was thanking Clarissa again. I believe she's a manager to Mihigo, that she's is such inspiring woman. Also, he was reminding us that she got a beautiful brand new car is parking outside. So to encourage everybody, if they did that, anybody can do it. Thank you. Clarissa, it's your testimony time. Thank you. Agarutse nanone ndibaza hari abatari bahari ariko nibo bakeya ndashyira mu ncamake. Ndashaka kuvuga RSS mu ncamake. Kugira ngo mbone kuba narenzaho ibindi nari nabivuze kare, ariko hari abaje mu kanya bashaka kugira ngo bamenye aho yahereye. RSS yatangiye mu mwaka w'2018 mu Bushinwa. Izi ari company yakoreraga online nk'uko tuyikoreraho ubu ngubu. Hanyuma muri 2024 nibwo yageze hano mu kwezi kwa gatandatu. Noneho nibwo umunyafrika wa mbere wayinjiyemo ni umuntu witwa Joy, abantu benshi mujya mumubona, ari no mu banyafrika ubu ngubu bamaze gufungurirwa store. Bimwe yiba hari ababona ama-t-shirt, ababona tuno duskura abantu batwohereza after store yabyo. Kuko yageze kuri rwa rwego murabizi, ndasobanura inzego uko zigenda zikurikirana kugira ngo ugere kuri ibyo bihembo mu kanya. Amaze kugera aho ngaho muri 2024
nibwo yanahawe ofisi kugira ngo atangire gukoreramo nk'umuntu wari umenye ibintu nk'ibyo. Byaranamugoye cyane ku buhamya bwe twumvishije kugira ngo atangire ari we wenyine kubwira abantu bavuga ururimi rumwe natwe. Murabizi ntabwo biba byoroshye, ibintu byinshi tuba tuzi yuko ari scam, ariko nyuma abagiye bamwumvira ubu ngubu bageze kure. Twebwe muri Kentucky twagize amahirwe yo kubimenyera ku muntu witwa Jeremiah, niwe manager wacu hariya muri Kentucky. Ntabwo duturuka muri timu imwe, ariko afite icyo yatumariye muri community yacu yo muri Louisville. Niwe wabanje kugira ofisi, niwe twabanjijeho, n'ibyo twamenye byinshi niwe twabikuyeho. Bakaba bamaze gufungura ofisi zirenze 100 hano muri Amerika. Murumva ko ari ikintu cyo kwishimira. Ziri mu state atandukanye, na hano muri Ohio hari ofisi hari. Ndibaza no mu minsi ya vuba manager François avuze yuko ashaka gufungura iyindi ofisi, kandi igomba kuba ariyo muri timu yacu. Kuko muri Kentucky tumaze kugira ofisi zigeze muri enye. Ubwo rero ngewe nko ku rugendo rwanjye nk'uko babivuze ku bantu baje mu kanya, ndashaka kubanza gushimira Kevin cyane. Kevin ari mu ba L1 banjye. Kevin, haguruka udusuhuze rwose. Aba L1 banjye ariko nibo haguruka. Abankomokaho direct umuntu wa mbere ninjije. Abangaba bari mu bantu 5 ninjije. Kandi ubu ngubu muri abo ninjije uretse umuntu umwe wenyine ukiri ku supervisor, abandi bose ni abarida. Murumva atari ibintu byo kwishimira. Kandi bose ni abantu ubona bageze ahantu hashimishije. Natangiye mu mpera z'ukwa 11, ariko ubu nonaha bamwe muri abangaba n'abandi 3 bari ahandi. Ubu anda yanjye abantu bamaze kunjyaho bararenga, bari muri 600. Urugendo rwanjye rwo gutangira nk'uko nabivuze ni ukubivuga kugira ngo mudacika intege. Maze kubabwira ko uko ino company ikora, mu by'ukuri mu gukora kwayo twese twumvaga ko bidashoboka, ariko nta na kimwe kidashoboka muri yo. Nabwiye uburyo cyo mu gutangira ngewe natangiriye ku $1000, ari wa mugabane wa B3 wo ku $960, uhembwa $30 ku munsi. Kubera gukora cyane mu gihe cy'iminsi ingahe, ndazamuka njya kuri A1 ihemba $2180, no guhera ku $2180 nkahembwa $67 ku munsi. Aho ngaho nari maze kumva menyereye, bambwiye ati n'ibihumbi bingaho bishyireho, ariko ayo ndi kubabwira ntabwo ari amafaranga nakuye kuri banki yanjye. Ayo ni yayandi 960 yari arimo aravuka kuri ayo yose uko nagiye nyazamuka. Ndangije ku $2180 ndazamuka njya ku $5000, byose bivuye aho ngaho. Maze kugera ku $5000 nibwo nari ndi kuri management ya gatatu. Nibwo nahise nabwo mvaho kuko amafaranga nari nyafitemo handi bita muri cashable profit. Mpita njya kuri wa mugabane $10700 wo gufata $330 ku munsi. Kandi nagira ngo mbabwire ntabwo ari ayo mafaranga umuntu aba ari gufata, haba hari ayandi mariwadi. Uko ugenda uzamuka hari wadi nyinshi umuntu agenda abona zitandukanye. Ntabwo uba ukiri kwinjiza abantu bari kuganira. Nimugerageze tubanze twicare please dukurikire. Noneho ntabwo uba ukiri kwinjiza abantu ngo tubone za benefits ziri guturuka hirya no hino, ariko umuyobozi aba ari kubona uburyo ukoramo, aba ari kubona ibyo uri gukora. Hari izindi reward agenda akubwira ati izi ni izawe, anagushimira. Niyo mpamvu mbwira abantu ntugacike intege niba wujuje abantu 5 ngo wumve yuko wicaye. Ahubwo iyo ukije abantu 5 niho urugamba rw'akazi ruba rutangiye. Ni naho nanavuga yuko dream zawe uri gutekereza nibwo uri kugenda uzigira mu ntoki zawe.
ndibuka nkinjiramo naravugaga nti ni gute bari abantu babonye amamodoka gute, bari abantu bageze kuri revo kanaka gute, nkumva nge ntago bindeba. Ariko ngeze kuri revo ya mbere iriya revo ya uko zikurikirana nazo ndazivuga uburyo bahemba ya kapiteni. Murabizi ko iyo ubaye kapiteni uhabwa amadolari 1000 ya bonus, ugahabwa n'amadolari 100 ya reward. Ni 1100 biri kwiyongera kuri ya mafaranga baguhaye nka reward. Noneho na buri minsi 10 ugahabwa amadolari 50. Noneho warangiza kugera kuri level ya kabiri nuko ba bantu baye batanu bashyizemo babiri muri bo nabo baba bakapiteni. Iyo ugize abakapiteni babiri uhita ujya kuri level ya kabiri. Iyo level ya kabiri rero yo uhembwa amadolari iyo ugeze kuri level ya kabiri uhabwa reward y'amadolari 300 n'amadolari 80 buri minsi 10, ukaba ufite amadolari yawe 240 mu kwezi. Noneho babandi bawe iyo umaze uri supervisor, kuko iyo ugize abakapiteni babiri ujya kuri supervisor. Noneho iyo uri supervisor noneho ukagira abasupervisor babiri. Iyo ugize abasupervisor babiri baje gusanga hahandi wari uri muri babandi bawe, uhita uzamuka ukajya kuri management ya gatatu, level ya gatatu, ufata bonus y'amadolari 500 n'J150 buri minsi 10. Ayo mafaranga aza ku itariki ya mbere, ku itariki 11 no ku itariki 21, bikaba ari amadolari 450 mu kwezi. Noneho iyo umaze urumva wagiye kuri level ya wagize abasupervisor babiri. Noneho rero iyo ugize abarida babiri ugiye kuri level ya gatatu, ubwo uhabwa bonus y'amadolari 500 yariyo mvuyeho. Level ya kane uhabwa bonus y'amadolari 1000, ugahabwa amadolari 300 buri minsi 10, ari amadolari 900 mu kwezi. Aho ngaho ni umuntu ugeze kuri level ya kane, ariyo ndiho ubu ngubu. Muri kumva yuko gukora cyane ni imbaraga zawe zigenda ziyongera. Level ya gatanu mubona ko umuntu afata 3000 uko wagiye kuri level ya gatanu 3000 by'uwo munsi, none ukajya ufata amadolari 600 buri minsi 10. Murumva amafaranga bari kwiyongera kandi ari ayawe ya rent uyabona buri munsi. Turamanuka tukagera kuri level hari ziratandukanye. Level ya gatandatu ufata 5000 none ukajya ufata amadolari 1000 buri minsi 10, 3000 mu kwezi, bisanga kuri ya mafaranga yawe. Level ya nyuma tugeraho ni kuri level ya 9, tubona amafaranga 50,000, bonus ya 50,000. Murumva bidashoboka? None se yiba mu mezi 5 ugeze kuri 4, murumva kugera ku 10 ku 9 naho birashoboka. Icyambere ni ugukora, kandi hano nta muntu ukora wenyine. Nujya mukavuga ngo ugiye gukora wenyine nta nake muzageraho. Making sure yuko uri kubaka timu yawe yiba wujuje abantu 5. Aba ba Kevin bo barabizi, abo twari turi kumwe hari abandi bose barabizi. Nimba wujuje abantu 5, urugero nkabona Kevin naramwujuje ariko afite abantu wenda 3 cyangwa 4. Aho kugira ngo kumwishyiraho birashoboka. Aho kugira ngo mwishyiraho ndamuhereza Kevin, kuko ni mwishyiraho barampereza bonus y'uwo mwanya, ariko nta mbaraga biri bumpereza. Ariko ni muhereza Kevin biramuzamura, nanjye bigire gute binzamure. Urumva rero gusunikira umuntu wawe, hari ubwo tujyaho tukikunda, ariko iyo wikunze muri no business nta na kimwe ushobora kugeraho. Ino business ni nka share, kubera ko uko ndi kumuhereza imbaraga, hari ubwo tushobora kuzanamo kakantu kacu ati ntago we nashaka ko ajya kuri supervisor cyangwa se nshaka ko ajya kuri manager. Ariko ukiyima amahirwe yo kuvuga yuko kuko nimba baye manager nawe niko aguhaye kuzamuka ukajya imbere, amafaranga yawe akiyongera. Ubwo rero urugendo rwanjye nuko narutangiye mu gihe cyashize ku itariki 5 ndibaza hari abantu twari turi kumwe hano, natwe twakoze event muri Louisville.
hari abantu bamwe baje Louisville twebwe turi benshi cyane ndumva event nari mfite budget y'abantu 350 ariko haje abantu barenga 500. Urumva rero n'abantu bamaze kubyitabira, abantu bamaze kuba benshi. Nkaba mbabwira mwebwe muri Muroha muracyafite amahirwe menshi, mushobora kuba mufite abantu benshi batari bajoyininga, akaba ariyo mahirwe ntabwo mufite. Twebwe umenye iwacu barashize ahubwo nimureba n'aba bo muri gusiga turagenda tubatwaye. Uko rero ikintu kindi twari turimo turavuga, uyu mu manager wacu François abantu bamuzi abenshi bavuga ko message z'abenshi ntibazikunda, ariko ni hahandi tukiri abana hari ukuntu umubyeyi agukubita ukavuga ngo umubyeyi ntabwo agukunda. Uyu mu manager wacu nawe ni umuntu ushaka kutugeza kuri business, kuko iyo ubonye uburyo gusunika, hari abantu bajya bambwira ngo yawe kumenya muganira neza, reka da ntabwo ariko bimeze. Hari ubwo akubwira ibintu akumva ntibishoboka. Ndibuka mu gihe cyashize yajyaga ambwira ati ndashaka ibaze mu mezi nk'3 ufite abantu 200 wenda na 50, akakubwira ati ndashaka yuko muri uku kwezi kwiza abantu 500. Murumva ibyo bintu byashoboka? Noneho nkamubwira nti icyo kintu gishoboka gute nimba mu mezi 3 mazemo uri gushaka ko nkuba kabiri abo nashyize mu mezi 3 nkabashyiramo muri uku kwezi kumwe. Ndibuka kenshi yakunda kumbwira ngo ndi umukozi umeze ute udashobora kwizera imbaraga mfite. Kuki numva yuko hari ibintu bidashoboka kuri njyewe, ariko nkapfa kwikiza, ariko numvaga ko bidashoboka koko, kandi ntabwo numvaga ko bishoboka. Ariko uko yansunikaga byampaye imbaraga. Abantu dukorana barabizi, ntabwo nyancika intege. Umunsi umwe urahera, uwa kabiri ugahera, nkabahamagara bimeze gute, na Kevin arabizi. Njya mubwira nti mbese abantu bashyizemo bimeze bite, urabavugisha bigenda gute, kubera ko ubwo abantu bazi ko bakomoka kuri Kevin nanjye mbankomokaho. Nabasuhuje famiye yanjye, abazi ko bakomoka kuri Kevin bari hano nabasuhuje cyane. Ubwo harimo abuzukuru, abuzukuruza, ubuvivi n'ubuvivure, kubera ko urumva hari uko ngira gutya nkabona nk'umuntu aranyandikiye nkasanga ni n'umuntu wenda tuvuga ngo uturuka nko muri Nigeria ahantu kure cyane, ukumva arambwiye ati François yampaye nimero ambwira yuko nkomoka muri timo yawe. Murumva yuko rero wowe ukoranye n'abantu bawe ba mbere babanza, ibanze ni ukubaka timu, ibanze ni communication ya hafi. Mu minsi yashize ndangije iyo event nibwo yambwiye ati, muri icyo gihe cyagishize nibwo yambwiye ati ndashaka ko uzajya kureba imodoka wumva wishimiye. Numvaga ari kumbeshya, kuko uburyo yari yarambwiyemo umuntu abonamo imodoka, numvaga ngewe icyo gihe nyitegereje nko mu mezi nk'5 yandi ari imbere. Niyo mpamvu ndi kubabwira rero muri icyo gihe, kuko baravugaga bati ziriya modoka wenda ni publicity. Aragenda agahereza abantu amafaranga bakifotoreza ku modoka, bamara kwifotoreza ku modoka bakaza. Ariko mu bantu bashobora gukora publicité gutyo kuvuga ngo ndafata imodoka ngende nyifotorezo nindangiza bampereza amafaranga, ntabwo muri abo bantu ndimo. Hari n'abantu bamwe bari kumpamagara kambwira ati nyoherereza neza ndebe yuko iyo modoka ikwanditseho. Iyi modoka baguhereza ntabwo yanditseho RSC, nta kintu na kimwe yanditseho yabo, ni imodoka iri mu mazina yawe buri kimwe cyose. Ni imodoka utoranya imodoka ushaka, wowe icyo bakora ni ukukohereza amafaranga ukagenda ukagura iyo modoka. Naguze imodoka, bamwe twanahijemo. Ndibuka yuko ejo yarambwiye tugomba kuboneka muri wayo kandi ugomba kuyigendamo. Mfite imodoka ari hanze ya Volkswagen yo muri 2025 y'imyanya y'abantu 8.
kandi nkabambwira uwo ari we wese ko nta gucika intege. Uyu munsi ni njyewe, ejo ni wowe. Ndi gutekereza ko nibatangira no kugura amazu nanjye nzayibonamo. Abajya bajya mu nama murabona ko ajya tubwira bati ninde utifuza inzu y'ibihumbi 600 700. Muri twese nta n'umwe ikintu twese turi gushaka no kugira ngo tugere kure. Ubwo rero nagira mbabwire ngo abakunda kuvuga ngo ni scam ni biki byose ni mubareke mwebwe ni mukore cyane. Kandi ni mukurikiza inama manager avuga akubwira kurikiza ibi ngibi ni ukuri ubikurikije. Nanjye ndi umuntu wari watangiye mfite intege nkeya, ariko ikintu nshimira cyane nagize team ikora cyane kandi n'ubwo ngubu igikora cyane. Nudakomunikana na ba bantu bawe 5 bashyizemo mbere ntabwo nzi yuko bizagenda neza. Nagusuhuje nawe tujya tuvugana Gakumi, bariya bose ntabwo mbazi, ntabwo turavugana, ariko turi kuvugana kuri telefone, tuvugana nk'abantu tuziranye kubera ko ni buri munsi mbisanzuraho tugahita. Niyo nabonye niryo rembo ry'ino business. Irembo ry'ino business no gukomunikana n'abantu bawe hafi cyane kurusha ibindi bintu byose. Kuko ngiye nk'amahirwe nagize, mfite abana 4, muri abo bana bose nta mwana n'umwe wiga ku kigo bajyana bafite amabasi. Bose ni ukubijyanira ku bigo bitandukanye, nkongera nkajya no kubizanira. Umugabo wanjye atwara truck, ntawe ubahari, aza rimwe na rimwe murabiza akazi kahangaha. Noneho ndangije ndeba ubuzima, nari mfite akazi keza numva nkunze katamvuna, ariko ngenda ngabanya iminsi, mva ku minsi 5 nshyira ku minsi 4, inivaho nshyira ku minsi 3. Ino company yaje ngeze ku minsi 2. Nabwo mera nkaho nsezera buri munsi nsezera ku mutima ndagiye. Ariko ubu nonaha ndavuga yuko ndi umwe mu bantu mu rugo umuntu ashobora kuba avuga ngo yakwinjiza amadolari arenze 500 ku munsi. Niyo mpamvu tuvuga ngo yibushyizemo bantu ushyiremo umuryango wawe first, umuryango wawe niwo wa mbere. Ndabizi hari abantu bamwe wenda bagize Mr. Darabizi na bari mu bantu batujoyininze nyuma. Be wadusuhuje. Kevin, Mr. D, turi mu bantu nge na Kevin twatangiye hari abagabo batabyumva neza. Umugabo wanjye tuvuga ubu ngubu nibwo agiye kumara mu kwezi. Niyo mpamvu mbabwira ngo nimucike intege. Nibwo agiye kumara mu kwezi akanshyigikira ibintu bimeze neza, ariko se wakwinjiye reka mbanze ndeba aho bigana. Nuko Didasi nawe ndibuka mu kwinjira kwe we yinjiye amaguru n'amaboko byose byinjiyemo. Ndumva ko mu gihe gitoya amazemo ageze kure cyane. Kandi niyo mpamvu ndi kubabwira ngo gufatanya nibyo bya mbere. Atarinjiramo hari imbaraga Kevin atarafite ariko yahise azigira. Nibi bintu biri ahangaha nubwo umuntu ari Kevin abiteguye ariko imbaraga nyinshi ndabizi ziri kuri we. Ubwo rero icya mbere iyo dufatanyije nicyo kintu cya mbere kiruta ibindi byose. Gufatanya muri ino company nta muntu wigira, kandi noneho irindi banga kusanya nimba ukorana n'umu Nigeria mukore. Uwo mu Nigeria n'umuzana ukabona uramufatishije, baba Nigeria bose bazaza inyuma ye. Nimba ufatishije umunyakenya, wa munyakenya azagenda bakurure. Ko muri timu yacu ubu dufitemo Abarabu, dufitemo Abaspanish, dufitemo Abanyakenya, bose baravanze. Nejo muri twinjijemo abazungu 3. Murumva yuko ni imbaraga ugenda ukura hirya no hino, kandi nta numwe bitashobokera. Nta mbaraga mfite wowe utabona, buri wari wese izo mbaraga yazibona. Ubwo rero ndabashimiye cyane. Mushobora kuvuga ati turacyari hasi, nta hantu turagera, ariko icyo cyiyumviro iyo cyishyizemo. Manager wanjye François niwe wavugaga ati uri umuyobozi umeze ute wumva yuko hari bidashoboka. Ibintu byose rero birashoboka
kuba ushobora kuba ugeze ahantu ushobora kuvuga ngo umuntu araza ninde waza akambwira ngo ni scam ndi guhembwa amafaranga yanjye buri munsi. Scam nyinshi murabizi zagiye ziza bakakubwira ngo amafaranga uzayabikuza ari uko umaze kuzana abantu bamaze kugera ahangaha, amafaranga uzabona amafaranga yawe nyuma y'iminsi ingana gutya. Ariko jyewe ntabwo nahita scam kubera yuko ibyo banyemerera cyangwa ibyo batwemerera cyangwa uwo ndi bunzanamo amafaranga ye arongera akayabona. Nabyita ibyo ngibyo ari uko uwo muntu amafaranga atayabonye, ariko igihe akiri kuyabona ntabwo nayita scam kubera ko hari henshi imaze kutugeza kandi hari n'ahandi harehare heza irimo iratugeza. Ubwo rero ndabashimiye, Imana ibaha umugisha, muze dukorere hamwe. Ya hari umuntu ushobora kuba afite ikibazo, nta kibazo. Ya Urakoze. Ibyo wavuze uvuze ukuri cyane, kuko ukuntu wagiye winjira n'abantu bakuri inyuma naho maze kugera ni ibintu byo kwishimira cyane. Ibi bintu byo nabyumvise nta byumweru bitatu birarangira. Nabyumvanye uyu mumama yaje iwacu mu rugo, aratubwira uko bimeze, hanyuma umuntu w'iwanjye madamu wanjye arinjira, amaze kwinjira nanjye ndinjira, inyuma ye nahinjira abandi. Bo nukuvuga ko ni team nkuko wabivuze, no kugenda abantu bafashanya. Ariko noneho ikibazo giye nari mfite ukuntu tugenda dukora hano kuri telefone, uklikinga in warangiza ugasikanga out. Iyo uri hanze ya Amerika, uri tuvuge uri nko mu Europe, mu France cyangwa mu Bubiligi, wabikora ibi ngibi byakora cyangwa birangirira ahangaha? Urakoze. ahantu hose waba uri ufite network, ahantu hose waba ufite internet, tuvuge uri Burayi, uri muri Afrika, wagumya gukora winjiza ku munsi nkuko bisanzwe? Yego. Urakoze. Merci. Urumva aka kazi kacu ikintu gakeneye kurusha ibindi byose ni uko ufite internet ihagije. Mwiriwe. Muravuze ngo hanze y'igihugu birashoboka kuba waguma ugakora business zawe zikinjira, ariko ntabwo bishoboka. Kumva neza. Muravuze ngo murukunyumva? Yego. Ngo uri hanze y'igihugu ngo wagumye ugakora business yawe ikagenda, ariko hari umumama wari uri muri Afrika yahise ambwira ngo baramufungiye. Icyo kibazo rero twatuje dushaka no kukibaza ngo tumenye. Ubundi biba byiza nimba ugiye wakagombye kubanza ukabwira manager twese turamuzi, kuko nubwo navuga ngo ngeze kuri no level nyigezeho, ariko ndi umukozi nk'abandi. Nta kintu na kimwe navuga ngo nemerewe nawo utemerewe, ariko ibyiza ni ukuvuga ngo nimba ugiye muri ubwo buryo ushobora kubwira manager ukamubwira ati ngiye ku mpamvu izi n'izi, ariko nzi yuko abantu benshi bariyo babikorewe, ahubwo hari abantu bagenda ugasanga ntibakurikije ya mabwiriza. Iyo udakurikije amabwiriza murabizi yuko bafunga no kwirukana barirukana. Hari undi ufite ikibazo? Nimba hari ikindi kintu umuntu wese afite ikibazo ashobora kuba yabaza, nta kibazo, twafatanya twese. Akantu ngize ngo mvugeho nunganire wenda umuyobozi, kubera ko ngiye mfite abantu bageze muri 4 bari muri Afrika. Kugufungira kudakora ni ukubera yuko utarakurikije amabwiriza, kubera ko hari bonzi ngewe bafungiye, ife n'umugore wanjye bamufungiye ejo bundi.
bitewe no kubera ko adasubiza manager ku gihe, kandi arakubwira ngo ugomba gusubiza message kwandikiye amasaha 48. Iyo arenze rero nawe araguhima akabifunga kugira ngo abanza arebe niba uyoboka neza. So rero nubwo ari iriya arashobora kumwandikira akamubwira ngo wamfasha, yagufasha kubera ko ni ibintu biroroshye. Ahubwo wenda icyo kibazo aze wenda turaza kukirebaho umuntu turebe niba ari muri timu yacu turebe ko twakimufashaho. Abana bari gusakuza cyane, ya mwadufashaga kubera ko hari abantu ashobora kuba bari gushaka kumva wenda batari kumva neza, byadufasha. Ya tugiye kuri icyo kibazo cy'abantu benshi bafungirwa, hari abantu benshi bakunda kubibaza. Hari abantu benshi bavuga ngo iyo utazanye umuntu urafungirwa, utazanye umuntu warangiza. Hari abantu umuntu aza akakubwira ati rero ino bizinesi ninkushyiramo wowe uzajya ukorokinga in and out birangire, ntamubwire ibindi bintu. Kandi twebwe ubwacu niko twebwe dukora ama business yacu, kuko ntago turi gushaka gukora ku kintu gishobora kuba cyatuma usubira inyuma, ahubwo ndakubwira business kugira ngo uhite winjira uwo mwanya. Ariko sinzi ba mwarabibonye ko kana ino company ari akazi mu kandi turakora imitwe igashyuha. Ndibuka yuko nyitangira navuga wenda muri bino byende byo kwinjiza by'iki n'iki, nagize amahirwe mbimenya mbere. Ariko najyaga ntangira saa 12 za mu gitondo abantu bampamagara, nkarinda ngeza mu masaa 7 za ninjoro, kuko urumva abo muri Arizona nibwo bari kubyuka, nibwo bari kugira gute. Noneho ukabona umuntu ari kukurira akavuga ati ndashaka kwinjira, hahandi ugira gutya muri telefone ukumva imitsi y'umutwe igiye guturika. Aha ngaho umuntu arakora. Aya mafaranga ntago tuyabona ngo nukujyamo ngo clock in ngo clock out. Hari umuntu uza rero akabikubwira, yamara kubikubwira wowe ukaza ugasinya rimwe, ugasinya kabiri, wamara ibyumweru 3 wajya gusinya ukabona biranze. Za message za François ntiwazigiyeho. Nagira ngo mbabwire ko ahubwo ubu ngubu noneho haje n'irindi tegeko ndibaza yarabibabwiye ko agiye kujya agenzura ngo byibura wagiye muri bon chat ryari, kubera ko hari umuntu winjira muri bon chat warangiza ukajya kubona akinjira muri bon chat akara message ya François gusa, yarangiza agahita asohokamo akavamo. Ejo bundi hari abantu babiri bo muri timu yanjye byabayeho gutyo, bampamagaye bambwira ngo yabafungiye, mbabajije barambwira ngo oya, message ze zose turazisubiza. Ndongera nsubira kwa François nabubwira none se ko bambwiye ko message bazisubiza, ataba nta nama nimwe bari bakurikira, nta kintu na kimwe akurikirana, nta live ya YouTube nimwe ashobora kujyaho, kandi nabaze nsanga mu cyumweru nta n'iminota 5 ajya mara kuri bon chat. Uri kumva uriya muntu nawe ari ku kazi. Bari abantu nibaza ko bari kuri computer butavaho, arababita ngo na amarobo, nanjye ubwanjye simuzi, nta nubwo ndavugana nawe. Njya mbona cyakoze yankeneye cyane, ashaka ko nsoma message ze arabipa, njya kubona nkabona arabipye, ariko sindagira amahirwe yo kumwitaba. Ariko ntago bari abantu nabo ntibaba batuje. Kandi nibaza nimba batanze ibyo bihumbi byawe 5 ukaba ufite amadolari 154 yawe ku munsi, ni ukuri dushyire mu gaciro. Nimba udakurikiranya ari amafaranga yawe ninde wundi uzayagukurikiranira? Ni nkuko wafungura iduka ukarishyiramo ikintu icyo ari cyo cyose ukarishyira hariya, warangiza ukarireka ukigendera. Ahubwo kurikirana iryo duka ryawe kugira ngo nimba watangiyemo ibicuruzwa bigeze wenda nko kuri 20, uvuga uti mu gihe cy'ukwezi ntangere ino duka hazaba harimo ibicuruzwa by'ubundi bwoko wenda bigeze kuri 35. Nibaza ko ari nkino company natwe turimo. Ubwo rero nimba ugiye kwinjizamo umuntu mubwiza ukuri, umubwira uti hano turakora. Hari bon chat niyo company yacu, niho navuga ngo niho ruzingiye. Yiba utayijyamo uko bikwiriye. Dufite abamanager bamwe, abamanager barimo hano, hari ubwo tuba dufite inama nk'eshatu mu mugoroba umwe, uva muri imwe winjira mu yindi, uva muri imwe ujya mu yindi. Kandi yongeye ahita akubwira ngo nutayijyamo
urakurwaho amanota 20. Ni bande bamaze kubona yuko amanota yo muri RSC aruta amafaranga? Arabiruta kure, kandi iyo mubirebye neza ari amanota afite amafaranga menshi cyane. Nk'ubu ngubu navuga ngo muri ayo mezi maze kugira amanota 330, ariko ndumva ngiye kumara ukwezi nta 3 namwe arajyaho. Ndayarwanira nkora ibyo nshoboye, hakarubwo numva ngo bari bumereza amanota nkabana mpaye nkari wadi y'ijana, kandi nge nshaka amanota. Kandi ubwo ngubwo amanota urumva ndabura amanota 100. Bampaye imodoka ni igihembo, ariko muribuka yuko iyo ugize amanota 500 uhabwa Tesla cyashya. Ni igihembo cya Tesla, ariko muri kumva yuko wenda ushobora kuvuga ngo iyo 170, kuko muri ariya manota twese dutangira ku manota 70. Iyo ugize amanota 150 baguha amadolari 100. Noneho wagira amanota 300 bakaguha iPhone 16. Iyo iPhone 16 ubu ngubu nshatse navuga ngo mu ntoki zanjye ndayifite, ariko navuze ntisinshaka, ndashaka imodoka. Nubwo ntazi igihe iyo Tesla nzayigereraho. Noneho urumva iyo ugize amanota 300 ufata iPhone 16, cyangwa ukavuga uti ngewe ndakomeza amanota yanjye. Iyo ugize amanota 500 nibwo baguhereza Tesla nshyashya. Umenya ku bantu bajyanye n'amanota tumaze kugira abantu bamaze kuzifata ni 4. Abamaze kubona amatesla avuye kuri Point muri company yose bamaze kuba 4. Murumva ko inota ni ikintu gikomeye. Niyo mpamvu ro umuntu uzakubwira ngo aragukuraho inota, icyo kintu muzakirinde cyane. Kandi murabizi ko gukurwaho inota niko amafaranga yawe yo ku kwezi yo ku munsi agabanuka. Kuko iyo ukuweho amanota akajya munsi y'amanota 70 ukurwaho 20% y'amafaranga wahembwaga. Mushobora kubibona ukabona uriyicariye, wajya kubona ukabona uyu munsi uhembwe wenda wafataga 67 ugasanga ubonye 48. Uzagenzura ibijyanye n'amanota. Amanota muyacunge cyane. Amanota ni muyacunge cyane, ni imari ikomeye kurusha ibindi bintu byose. Ndibuka burya event iriya event twakoresheje muri Kentucky numvaga mfite nk'amanota nka 50 byibura, ariko nashitutse bampaye amanota 10. Ntago ntababeshye, kandi ni ikintu cyari cyamvunye. Nagize gute ndi kuvuga ko ari cyo kintu ndi bukuremo kigaragara, ariko ntago ariko byagenze. Urumva rero ikintu gishobora gutuma amafaranga yawe amanuka mu kirindi. Kandi abenshi amanota iyo yamanutse kumanuka hasi. Ejo bundi twabonye liste y'abantu bageze muri bari bageze nko kuri 40. Bari bararengaga, barirukanwa. Nicyo turi kuvugira yuko ino company iri serious. Kandi hari abavuga ati iyo bakwirukanye bagusubiza amafaranga yawe, iyo utaragaruza amafaranga yawe barayagusubiza. Nta muntu bagenda mu ideni. Niyo mpamvu ubona ba bantu yinjiramo ntakora uko bikwiye, amanota akamushiraho, yarangiza bamara kumwirukana bati bakajya kuri za TikTok n'ibiki byose. Nibo bantu uramutse ubirebye neza, nibo bantu baba bagiye kubivuga kubera ko ntibaba bakurikiza amabwiriza, cyangwa ugasanga n'uwamubwiye uko company ikora ntago yigeze amubwiza ukuri. Ariko ubwije umuntu ukuri, hari abantu benshi bicaye avuga ati nagafashe full time, afite abana arikorera abana be, amafaranga y'umushahara uri kuza, kubera iki tutahereza agaciro aho hantu. Nimba tujya muri company mu gitondo ukabyuka ukavuga ngo saa 2 ndaba mpageze, ukaba wumva handi naho hari guhegureza amafaranga ati nta kintu bimbwiye, message nta kintu zimbwiye, mu byukuri nta kintu buri gukorera. Kandi iyo wapinze akazi n'ubundi gihe cyari cyo cyose nta na kimwe gashaka niyo muri company ugiyemo ntiwumvikane na supervisor urasezera ukajya handi. Ubwo rero tubanze twubaha akazi kurusha ibintu byabyo byose, kubera ko ibihamya birahari. Kuba ushobora kuba nanjye singiye kubabeshya nari nzi ko ziriya modoka ari abantu bazifotorezaho, niko nari mbizi pe.
kuko numvaga mu bihembo umuntu ashobora guhabwa hano, cyane cyane twebwe abanyafurika, imodoka iri mu gihembo kiri hejuru. N'umugabo mubana iyo akubwiye ati ngiye kukugurira imodoka kandi ari kuyigura mu mitungo mufite, ni ibintu biba biri hejuru cyane. Kugira gutya ukabona barafashe amafaranga bati tukugeneye aya ngaya, genda uyigure, ni ahantu twakagombye kubaha, kuko ahantu hose haguhereza umushahara wawe uko ubishatse. Ndibaza twakagombye kubaha akazi kurusha ibindi bintu byose. Nawe ubundi nta muntu bazirukana ngo nuko abo abantu ni ayandi mafaranga, ariko nimba utababonye byibura akurikiza gahunda ze. Ahangaha nta bantu bashobora kuba bamazemo amezi ageze nko kuri 4 batarinjiza umuntu n'umwe, nta muntu n'umwe urimo. Ubwo nuko narindi kugira ngo n'uwo muntu arimo, ariko ntago bamwirukanye ngo nasohokemo, ngo kubera yuko atagize gute, atakwijije abo bantu 5. Gusa iyo ushaka kugira ngo income yawe izamuke vuba, amafaranga ari mu bantu. Ubwo rero ndumva hari nta kindi gisigaye, nta kindi kintu numva wenda umuntu yasobanuraho. Ababa barabinjije hari ahantu baba bamaze kubageza, kandi nkababwira byibura mujye mugerageza mwegerane namwe ubwanyu, mukore utunama, mukore utuzoom, abari kure muvugane nabo. Kevin we ndabizi arabishoboye muri no minsi, mufite sorti nyinshi cyane. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Okay, I'm going to pull short what she was saying so our friends can understand everything she was talking about. When she started, she said, I want to talk about RSSC. RSS is a company it started in China, 2018, and in 2024 they bring RSS here in the USA. A man called Jolly. He's from Congo. He started this RSS to all Africans. Also, she was telling us that he do have a RSS store right now. It's like a compensation because he did something amazing. And she said that she joined RSS because of him. Also, she said there is a guy called Jeremiah. He's in Kentucky. He do have a RSS store also. And Clarissa said, in USA we do have 100 offices. Also, we do have 1 office in Ohio. But Francois said he's going to open another office soon. She was saying in Kentucky they do have 4 offices, RSS. Also, she was saying Kevin and Mihigo, they joined under her, and she said she do have 2 supervisors right now, and the other people are readers. Also, she do have, this is amazing, she says she do have 600 people under her name in the RSS, 600 members. Yes. And something funny, she started on B3, she put down $960. Before, she was getting paid $30 a day. After a couple days, she upgraded. After a couple months, she upgraded to $2,180. She was getting paid $67 per day. That's when she was sure that this is something she can do and she can trust. After a couple months, she was in manager level 3, and they gave her $5,000. And when she was on the level 3, that's when she put down $10,000. And now she's getting paid $331 every day.
And also she was saying it's not about the money you're getting paid every day. She also say there is a lot of bonuses on side when you are a manager on RSSC. Also she say she didn't care about people saying this is a scam, because how you can say this is a scam if you're getting paid every day? If RSS give you a card, who can possibly say this is a scam? Also, she was saying trying to explain about levels. She said you become level 1 when you invite 5 people. She said you become level 2 when you have 2 managers. Yes. Also, she say on level 2 you get paid $300 every 10 days. That means that's for 10 days. Also, you get paid $240 each month. And then after, okay, level 3, 1, 2, okay, level 3 you get paid each month 3 times, 1st day, 11, and 21st. Then $400.50 every month. Also, she say, level 2, you have to have 2 readers under you. When you have 2 readers under you, you become level 4. Also, they give you bonus of $1,000, $300 every 10 days, $900 every month. Also, level 5, you get bonus of $3,000 on the same day when you became level 5. Level 6, you receive $5,000, and you get paid $1,000 every 10 days. Last level, it's level 9. They give you $50,000 when you reach in level 9. And also she was saying, when you are managers, you reach like a higher level. It's not necessary to keep the people. You have to share your people to your managers, because that's how you build a strong team. After that, one friend here, he asked a question. If you can still getting paid if you're going outside of USA. And Clarice, she answered the question that as long as you have internet, you can still getting paid anywhere. Make sure you have internet. That's what you need. Also, but she was saying some people, they complain when they don't get paid. It's because you're not following all rules you're supposed to follow. Also, she was saying sometimes she meets like a Nigeria or American people name, and she said sometimes she don't even know them. So that's how you know you do have a big team and a strong team, because your people already hired other people, even you don't know them, and you still beneficial to those people, even if they are not direct to you. Also, she was making joke that if she receive a car already, and Francois been talking about houses, you can get a house too. So it's not just a car, it's not about money. In the future, who knows, someone here will receive a house from RSSC. Also, she reminds us, everybody, how to check bond chart. You suppose, actually, if you put your money down, you have to keep checking, because it's your money. You have to keep checking, so then you can lose your point. Because if you lose that point, and you reach like a 70 point, then you close your account. So it's good to check bond chart daily to see what Francois been saying. There is meetings happening almost every day. You have to join them and see what's going on every day, so you don't miss anything. And she was reminding us that bond chart is our company. Please check it daily. Please follow all rules, especially points. She was saying that
it's easy to get money from our company, but it's not easy to receive points. And she was saying she had like a big event like this one, even more. And she was waiting for other points, but she was so surprised when she received the only 10 points. So she was saying, keep track, you need the points even more than money. Then you can receive like a Tesla or other prizes in the future. She was saying, when you reach 300 points, you receive iPhone 16. But if you reach 500 points, you receive a brand new Tesla. And she tells us that RSS so far, they give only 2 people Tesla. So she was telling us how it is so hard to reach these points. Also, she was thanking her team, how they are so amazing. And she was reminding us that communication is the key. You have to communicate with people. We've been seeing some people we do have WhatsApp groups. Some people, they say, can you please someone help? And you say, can you please find someone who recruits you? And they say, I'm so sorry, someone who told me about RSSC, she is very busy or he is very busy. But Clarissa, she was reminding us, it's our responsibility, it's managers' responsibility to train their people. You have to train them. That's why they give you bonus. You have to train them. If you don't have a time, we understand. You can reach to other people so they can help you. But it is our responsibility, managers' responsibility, to train people, because that's why Francois give you bonus, so you can train them. And it's been like 2 weeks, I learned something. If you don't train someone and he reports you to Francois, you can get punished because of that. If you think you're not capable to do it, make sure you understand something before reaching someone. But if you're reaching to someone, make sure that you have someone who's going to back you up if you don't understand everything. And actually, that's all she said. But we have to remember, we put down our money. We have to make sure we keep our money, so then everything will work fine. Okay. The next thing, I believe. Okay, so remember, we do have a ticket. Mwibuke dufite amaticket mu ntoki zacu. Igihe cyo gutombora kirageze, buri wese azi umubare afite. Actually, nabizeza ko babimbwiye nibanga, ariko mbese mbere nko mutabyumvise. Almost everybody here arabona something. So make sure you keep eye on your tickets.